Numva byanze pe. Ndabona afite na face ngiye kuyihindura. Ngiye kuhamagara mubwiye ko rwose tubihindure nta hantu najya ameze gutya rwose. Sinzoka rwose ahubwo ni indogama. Allo chérie. Allo face. Waramutse neza. Ajya nkumenyesha ko gahunda twari dufitanye umunsi tuyisubike. Kubera ko ngiye ngize gahunda zintunguye reka dushaka undi munsi tuzagiye. Reka mitina nayifunga. Tunye no kumpamagara kambona. Sinshaka ko yambona ameze gutya. None sizo gahunda ugize neza. Allo? Allo? Ngo gahunda? Njye namagaye ndebe. Gahunda yabagize neza. Ko ntayiriwe. Suko ndeba ahisa nakuraho telefone. Suko nanjye kumwereka mu rugo. Nanjye kumwereka ababyeyi none bye. Ngo hari gahunda zo gahunda z'abatuye asubika uko yatugiye neza. Sinzoka gusa. Umanza ari kabutindi. Soni ndukomangara. Komanga we. Face. Ngo, ukoze kukiju ujana utambwiye. Nese ubwo ni ikibazo kuba njangaha. Si ikibazo kuza kuri wagomba kubanza kandi nari kukubwira ute telefone wawe kuyeho. Ese ubundi umeze neza ufite ikihe kibazo? Umeze neza nta kibazo. Ngaho ntacyo karibu ngwino wicare. Dufitanye gahunda ne nta kibazo. Amakuru se kundi meza nta kibazo. Nta kibazo? Hani ndi kubona utameze neza. Reka da nje nta kibazo mfite nje ndi mutaraga. Bana samwe murwaye se? Hano si mu rugo ko mbona n'abandi bagiye he? Babana batoye bagiye ku ishuri abandi bagiye mu kazi. Nje uri hano ngiye. Hanyuma rero kumva nta kibazo kirimo. Je nta kibazo mfite. Izi nuko mukunda nawe ukamunkunda. Cyane mfite rwose ahubwo ndaje gato. Ku mahanga aho gumandaje gusanga hanga. Ndaje. Kera kugusa ariko nanzo kabirangije.
mbonye afite n'ikibazo se ndeba hano agiye mbonye afite ikibazo ngo nyine nicara ntazi n'ukuntu ameze Bushira n'amata n'inanasi n'avoka na banza ahubwo harimo na karoti ndapfuye we mana yanjye we umaze atayiza nanasi voka amata n'ubushera n'imineke nanyweye gusa we ahubwo arimo kabutindi we abanyamashyari bandoze we ndapfuye we Ase face urabona ibintu nkori ubundi uje hano kumara iki nari nakubwiye ngo ugume muri salon ndahagusanga none ureba ibintu nkori urishimye noneho kubona umuntu w'umusore umuntu w'inshuti yawe yinera nk'abana ari guhita ubuse nibyo washakaga ngaho ishimye nanjye ngo inshuti yawe ubuse uracyari inshuti yanjye umuntu wahisunyaga njye sinibaza n'impamvu kiri hano face genda sinshaka kureba nawe mama bigendeye ariko icyo najya nkubwire ngo bituma tutongeye kubona mukundi aho uzaba uri hose umuzaba muri kumwe wese muzamenye ko umusore wigeze kugukunda kandi utazakwibagira ko ngenda abona ndasebye bihagije none sita ugiye he ugiye he ugiye kwihora se basi mbimenye ntabwo nkeneye kongera kubona nawe mu maso ngarabona ko n'ubundi kameze neza basi ndenda kamubabarire ko wari wambeshe ntumbwire icyatumye dusubika gahunda yacu ngo ndakimenye yego ndabyumva urababaye pe kandi ndakubabariye pe yego nari narakaye ariko ndabibona impamvu yari yatumye dusubika gahunda yacu yo kujyana mu rugo ariko ntugumye kuvuga gutya ngo sinzakubona ngo ndagiye ngo ibiki n'ibiki ndahari ndi uwawe ni wewe nkunda wenyine kuri iyi si y'abazima ni wewe nkunda nta n'undi muntu wambabaza usibye uwo muhungu reka ndagukunda kuba urwaye gutya ufite kino kibazo ntabwo aricyo byatuma ntaza ngo ntisi byatuma ntahura nawe kuko kuba urwaye diyare yego ni indwara nk'izindi zose ega nanjye nanayirwara nanjye byambaho nkayirwara kandi nanjye ushobora gusanga nayirwaye ibaze rero kubona umenye ko nari ndwaye basi nkanga kukwitaba cyangwa se nkanga kukubwira ikibazo nari mfite nawe byaguhangayikisha kandi n'unkunda wanaza ukamfasha nuko nanjye nshaka kugufasha erega bibaho muhiga ubura amaso basi ndebe mu maso I love you more than I can say.
urukundo rwacu nitwe turufite mu biganza byacu, nitwe dufite ahazaza hacu h'urukundo rwacu. Dufatanyije twagera kuri byinshi kandi byiza mu rukundo rwacu. Twabaho neza dukundana ntacyo misha. Wajya urwara ukambwira ikibazo cyawe nkaza nkagufasha, nicyo mbere yo kugufasha. Kuba ndi hano hafi yawe nkagufasha, ukambwira ikibazo ufite nk'uko nanjye najya nkukenera nkakubwira ikibazo cyanjye ukamfasha. Reka dukomeze urukundo rwacu, dukundane. Kuba urwayeho ni indwara nk'izindi zose, ko dukundane nyine dukoresha intwaro yo kubahana, kubwirana ikibazo dufite, twizerana kandi dukora mu mucyo neza ibyo dukora. Ntacyo misha nanjye nta hantu nguhisha, kandi ndabizi neza ibyo twifuza tuzabigeraho. Rega ndagukunda kandi ntabwo nakwifuriza ikintu. Mbonye ko nkunda koko. Iyo abantu ngo aba yagiye, ni ko yo mpamvu twikiri hano. Umuntu ukunka nkanjye wimereye. Ibi ntacyo bivuze. Gusura kose kumpumuriza. Ndaguruka basi tugende ngufashe ujye muri dushe dutunganya imyuga.